Mpomye yombi nyagasani. Nyakomye kandi uko nakayikoreye kuko konde bukunaziyaho habi nihundo ryo kugutura cyangwa kagwa muri runango. Naje nikoreye urutwe, urutwe rubunzeho uruhara, uruhara rutaziye bukuru kuko ahubwo abo butumwa bwa duryo. Amasunzu yasanze mutayasiga, ugasigare yanamye kugasi, abacunga mutanze abatahe inyuma. Imfura z'ubu nuko ndora, n'impara nsabasa nabirabura, haracyabura kwira bivu. Shobuja si ubugarisi bwanze nyamara masa, n'ambasa ka cooperative ntiyayama, kuko ngo ari ingwate muri sako. Naruhutoki rw'iwacu ga mwimanye, ubu rwarwaye kirabiranye, rero sinabona amahirwe ndabukiza. Shobuja ibya cooperative sinzi uko mbyita, gusa ibya cooperative na sako byose, urebye byasa n'ubude. Naho kirabiranye yo n'urwenya mu rundi urutoki rw'u Rwanda uburwana imineke nayo yitwa kinyagwiyo data buja sinakabuze n'ukundi ko ntera ibipfunsi mu yindi mirenge nkareba nibura ko ntaziraho ariko imyengeri iriho none iyo yatuma untanga kandi ukantanga ntarageze ingata hasi hari ibiraha byo ngo nibyeri ibyo byubyirabutse uko nkumva impamo ya mungu wa mukoro n'amazi buzo atagira itende ahubwo bifuha urufurufu bitahita mu mukenya ahari nishwa ryo mu mitanga ibyo abagore babyiha nk'amazi abagabo baguhera nk'impfiza amaguru akubona nk'urushingo urusu Rwanda ganye Rwanda nibuhanga hanga urundi rumbona ntuye n'amahanga hanga urundi urusu rwawe kuko ibyo twirirwa mu birenze ndetse na bwa bumwe dutoje twarabwamaganye burundu maze dutora imiri n'impigi turanahigana bunyamaswa isani kurwa n'amaraso Rwanda rwawe rubi nk'aba maraso areka bitaye nyeri kandi tutatewe n'umubishari twebwe ubwacu twicanye Rwanda rwawe ngurwo dawe ese we ntapfunwe rugutera fasha urutero rutatanye rusakiza uruhindura umusaka ubundi ubumbe urundi rutanze kuzo oya nako shobuja sinkoshye kuko ntiwakwikora n'icumu n'icondo ucigatiye utwambi n'agaheto nguze guhangana na radar na za misile dufite none ese ubundi kankubaze Rwanda rundi warema warutwara rikarema cyako rubanza nta rutu dore narize naraminuje vuga indi meshano mu kanwa kanjye nyamara we sinzi niba gusoma ubizi ahari uzi ngombajwe n'inyajwi ariko shobuje ibihekane ntumbeye ngaho rero nyobora twumve kandi n'uvurinje ntuza nako hugutse biringaniye bidahambaye nk'ibyo abubu abubu barahimbye baranahambaye isi inkuru ubu hari inkuru z'inkumi n'inkanda z'amafuti noneho haje n'izindi z'amakoma uhukomye kitwa rubanda rubi bene domo ngo nikadahwema agatsinda ubwo ryo bwose bugonderwa ingano ntacyo bitwaye ubu mwana na nyina basangirikirira umusore na se bahantu dukingirizo bagurizanya impongano zo guhongera inda indi babyari kitwa Rwanda kandi rwa Gihanga none se nyiri igihugu rata nkwibarije ntaganze ayo niyo mateka mashya watanze none natinze kuyoboka Dore butwimakaje urukundo nakoze urukundo n'agakungu kangana k'imbwa arigo biryaza uwo gukunze n'ugukuye inkanda kunyo naho ugusohe n'ugusuye akakuzeza umuneza hazaza akakwereka abazi n'iwabo agataha atakwasa gaturo sha uwo n'imbwa ntagashake ntagashinge ntakabyine kuko amajyambere yamurenze bitihe ibyaba ari uburembo bikabicyasha cy'intabashwe intaho ya byose ikitwa Rwanda aho ubusuge ari ubumuga mu bundi kurwo rero Rwanda kandi rwa Gihanga eze Gihanga ni wowe Ese databuje Gihanga ni kuki byoko byasamaye bitakimana imvura yabyo igihe bibonye ibi biteka Ese databuje Gihanga utaratanga urwanda ngo uruhe abandi namwe mwatangaga mitiweli Ese mwari muzu dusoze ndatwa Ese umwambaraga mute agahaka nduzi kaziri kindi ibinyita bigenda bishayaya bikikiriza iyo uteye bikaniza ubukira buri kusimbye databuje udutekerezo nitwinje Ese ubundi ubu nta kagati kiyasha nta nagatambaro byibura abagore mugongo bagorwaga ibinganike Oya nako ndashyomye mu mahumvu ntakabazwa umwami nige abasizi n'abasazi basa bose nso ni rutsindire mukire iki kintu ndacyambika injunga ngaho kambaze kubwira ibyo utazi uwo mutara we nk'abatewe urutoki umubari wose wabaye w'ibyondi umurero uwera ibirayi ubwo ibatekera n'imigongo urukigarukesheje amaterasi mvubu zashize mu muvumba yarahanutse nyirangegene n'akagera kagegenwe imbago mbese nkubwira iki ndekeke ese ubundi uzi barafinda waba warize si igifaransa ngo raconte ko fete dukora saha masa ya saha isa Amfate ntiwahasanga umusizi n'umwe n'uguhimba udushyengo uturingushyo n'uduhomvu ubundi aba artiste bagahimbarwa bakikora mu gahogo bagahagatwa nako bakaririmba data we Izo saha izina mu gatima kuko zihanye ubwohe nagabanye Amfate nkundi odeur Ese data uje Gihanga ubona imbere niri imbere yawe ukaba utarambaza impugu mvuka ukaba utaranavuga ngo numve ukaba utaranakorora basi Ese uburanyumva cyangwa haba hari ingenzi yakubwiye ko nzazisanga wasanga nzaza ndi bahati ukankeka nk'umusuke cyangwa umurefu wa zakarago oya shobuja ntiwihende ubi kinyarwanda si igihango amazina twitwa ni igihanga ese nk'ubu urumva bahatari iki niba nanjye ngendi rubanda uzikabiru batukwamo bensinge
twajwemo. Ese ubunduza abami batamba ari kambe, ese ubunduza abari batahira ishinge batazi ibyo twebwe babaje bubaho banatuye bwate bateye butama nako buhene dore ko no kwambara bibagora mu gihe ntamigira igisembe. Gihanga gihanga. Igihugu cyumvira inzuzi, cyumva abasizi, cyubaho ukuze. Icyo ntikiri cyarahoze, icyo nicyo cyari cyawe. Naho icyanone cyo zibukira ukireke kigenge, kiragira kicyure, kinere kihehe, kiyo nkikihumuze, n'ikiruha kizigurura kikuyoboke gikeze. Kandi n'ikinagandura ishyano gashyiga ndayizi birekereje. Dawe gihanga. Reka noye gutakarwa ngo ngumye nkuyagire ya rubanda. Hatamaze ndatanda, nkagenda ntavuza yabene uruyundo. Aha ndabara urwanyu ganyira u Rwanda na Kanyarwanda umwana wawe. Abubwira babukomye gutosha ku bwandahiro banzika ku bukonda bugera kwa Kigeri inkotanyi cyane bwara bahindukanye ubukuna bakurana ku icumu n'ikigembe bageranya mwera bakure cyane akoma rutendera rundura umudari ntawe si dore rutarindwa yahiriye mu nzu Musinga yasaziye katanga mutaratangira ibuguru kagurunda hindurwa gugahinga atyo atabarizwa n'amahoma ngayo nguko y'ingoma yawe. Nyamwera yakanze karinga ayikorera abagaragu bayirambagiza induga abirukigabo huhiramo bayiho bajyana iminsi no kwa bamwana karinga ngo ba iki kirari rero uzayobuze uko ndanze umuntu uzagaruka uyishaka. Karinga yamize imirishyo tubarusha umwami yatwumiye mu nka nta mugore w'ubucyayi nkumbya kuko nta n'umugabo utabara twabaye abanyamwera nyabyo umwe nyamwera wakuri cyane hamwe igiti kimwe kibishyamba nini ubu mwana umwe w'umuryango byaracitse kugera ubwo umwara afata ikirere akajya kuringaniza urubyara atazi niba narugira. Abahungu ba karase n'abakobwa bahiritiwo aho kubyara ubate mu ruzi niko Yezu ngo yababwiye igihugu kirahora kizi uburiza bw'umuntu ni nk'ubw'urukwavu buvukira ukwezi bitihe atatu uwo dushyingiye mu mpeshyi ubwo mu muhindo turamuhemba iyo birenze turahanuza kwa kundi ubona tugwira ntuhanuza umuvuno n'uwo gihanga gihanga ibyo muri wa mushumi watwaye byarimo rero rwose ushoboye itekera ibuzima ibuzima zibukire kuko ushuganje jo mu gitondo wadutanga twese ugasigara utwaye ibihuku n'ibihuru na bya bisanka dutunze bitigira imfizi bitumva amahamba ntibyotakazuba. Erega gihanga uruyirata twarakwanze nawe se hahozeho imigenzereze gihanga imyambarire gihanga n'uvuzi bwa gihanga none byose byose byeguriye gakondo ese ko gihanga yahanze igihugu gakondo umukuru yakoze iki. Gihanga kanga urwijiji ruve mu byawe aturuta ubwira uti ndi nyiri u Rwanda nyirizina bitihe nyitiriro uri nyitiriro nkunyage nkucuze cyangwa uri nyirizina nkukeze nkoresha ikoro nkuture nganduke nyoboke wese shobuja ha naringiye ntakubwiye ayinzuki uri rugaryi twimika miss subira uti miss ngo ni nyampinga mu Kinyarwanda akitwa umukobwa wahize abandi gusa umbabure ntumbaza ari muke ashwe da. Reka mpinira aha ntavaho niteranya na nzeri ntari nibura n'ugushyingo ngo ngaho turapfa imyanya iteka bo wanyuma ku isi ngo no mu ishuri abagira zero ngiki kirenge nawe genamana n'ugaruka uganje azakuraza uzampa imvaho ndamutse icutse. Nyagasani rero horana Imana henga nshingura icumu nceho ntahe ntuyihera kandi uzantahirize Ruganzo na Kavuna untahirize Kirima na Karira nyiraruma gute ndagukeje ntize umurindi nibwira u Rwanda rwarumbije amatwi amaherezo hari umusizi azumvwa Bahati Innocent.